Rwanda has emerged as a leader in tackling maternal and child mortality, as well as promotion of family hygiene. I was privileged to attend one of these in the Eastern Province with the Honorable Minister of Gender and Family Promotion. And I can tell you, I was very impressed. Today we are witnessing the ravaging effect of Ebola. One of the contributing factors to dealing with of that is just simple hygiene. Rwanda has also registered the highest improvement in child survival in East and Southern Africa, with under 5 mortality falling by 2/3 since 1990. When we talk about infant mortality, I always say, imagine that these children who don't stand the chance of living their lives are yours. So if we think it like that, the reduction, the significant reduction in infant mortality in this country is very significant. Some of you may not also know, but Rwanda has the highest primary school enrollment rate in Africa. And for both boys and girls, we are pleased to note that the country is on track to attaining the Millennium Development Goals related to education. Abana b'Abanyarwanda bifuje kubana na bagenzi babo bo muri East African Community, kuko iyi nama ya 10 ibaye mu gihe hashize imyaka 20 u Rwanda rwibohoye, ndetse n'imyaka 25 amasezerano mpuzamahanga ku burenganzira bw'abana ashyizweho umukono, bityo tukaba twishimira n'ibyagezweho mu kuyashyira mu bikorwa. Niyo mpamvu muri uyu mwaka abana bihitiyemo insanganyamatsiko igira iti imyaka 20 irashize, dukomeze duteze imbere uburenganzira bw'umwana. Nagira ngo kandi nibutse ko inama nkuru z'abana zatangijwe mu mwaka w'2004 zigamije guha abana urubuga n'ijambo mu bikorwa byose bibakorerwa, ndetse no kugira uruhare rugaragara mu kubaka igihugu cyacu bafatanyije n'abandi Banyarwanda. Izi nama zatumye abana biyungura ubumenyi, kuko iyo bahuye n'abandi baraganira bakamenya ibirimo gukorwa hirya no hino mu gihugu no mu mahanga, ndetse bagasangiza n'abandi ibyiza bagezeho kubera imiyoborere myiza dufite. Ubumenyi bafite bubafasha gukura baza aho bavuye kandi banafite icyerekezo cyaho bagana. Bana bacu dukunda, inama nkuru y'igihugu y'abana ya 10 ifite umwihariko ukomeye, kuko ihuriranye n'uko u Rwanda rwizihiza imyaka twagezeho, ibyiza rwagezeho mu myaka 20 ishize rwibohoye, ndetse n'isabo kuri imyaka 25 ishize amasezerano mpuzamahanga yerekeye uburenganzira bw'umwana asinywe kandi ashyirwa mu bikorwa. Insanganyamatsiko y'umwaka iragira iti imyaka 20 irashize, dukomeze duteze imbere uburenganzira bw'umwana. Insanganyamatsiko iradufasha gusubiza amaso inyuma kugira ngo turebe ibyiza u Rwanda rumaze kugeraho mu rwego rwo kurengera abana mu myaka 20 ishize. Iyo nsanganyamatsiko kandi iranatwibutsa ko tugomba gukomeza icyerekezo u Rwanda rwihitiyemo cyo guteza imbere uburenganzira bw'abana buri gihe. Ibyiza byinshi bikorerwa abana mu Rwanda bishingiye kuri politiki na gahunda nziza z'igihugu cyacu. Imwe muri izo politiki
Nikomatanya uburenganzira bw'umwana byashyizweho umwaka wa 2011 igamije gutanga umurongo ngenderwaho mu gukemura mu buryo bunoze ibibazo by'abana no kubarinda ikibi cyose aho cyaturuka aho ariho hose mu rwego rwo guha abana ijambo muri gahunda zose z'igihugu leta y'u Rwanda yashyizeho amahuriro y'abana kuva ku rwego rw'umudugudu kugeza ku rwego rw'akarere aya mahuriro aha abana urubuga rwo gutanga ibitekerezo kuri gahunda zose z'iterambere cyane cyane gahunda zireba iterambere ry'abana hashyizweho kandi amategeko ndetse hanasinywa n'amasezerano mpuzamahanga byose bigamije kurengera no kurinda uburenganzira bw'umwana ibi bituma abana b'abanyarwanda bishyira bakizana mu gihugu cyabo mu gihugu cyacu bakumva neza ko u Rwanda ari ingobyi duhetse twese rukaba ari umurage w'amahirwe menshi ku bana bose bana bacu beza babyeyi barezi mu rwego rwo kurushaho kwimakaza indangagaciro mu bana b'abanyarwanda kuva mu mwaka wa 2011 leta y'u Rwanda yashyizeho gahunda yo kurerera abana mu miryango hagamijwe kubavana mu bigo by'imfubyi no kubavana mu mihanda abari bayirimo iyi gahunda yitwa tubarere mu muryango ahangaha mboneyeho umwanya wo gushima gahunda ya Malayika Murinzi yatangijwe n'umuryango Imbuto Foundation umuryango uyoborwa na nyakubahwa First Lady Jeannette Kagame kubera uruhare uwo muryango wagize muri gahunda yo gushakira abana imiryango ibakira kuva iyi gahunda yatangira abana bagera ku 2,395 ku 3,233 babonye imiryango ibakira kandi kabarira neza mu rwego rwo kubungabunga ubuzima bw'umwana muri rusange kuva muri 1990 umubare w'abana bari munsi y'imyaka 5 bapfa waragabanutse cyane bavuye ku 103 ku 1000 muri 2005 ugera kuri 54 ku 1000 mu mwaka w'ibihumbi 2012 kandi biracyakomeza kuba byiza kurushaho turishimira ko ibyatumye u Rwanda rujya ku rutonde rw'ibihugu bya mbere mu gushyira mu bikorwa iyo ntego ya za gahunda z'ikinyagihumbi zirebana n'ubuzima urwego rw'uburezi gahunda y'uburezi bw'imyaka yibanze 9 na 12 u Rwanda rwatangiye gushyira mu bikorwa kugira ngo abana bose bagire amahirwe yo kwiga imaze gutanga umusaruro ushimishije biragaragarira bose abanyarwanda n'abanyamahanga b'inshuti z'u Rwanda n'abandi bose ubu turishimira ko mu bihugu bigize umugabane w'Afurika u Rwanda ari kimwe mu bihugu bifite umubare munini w'abana batangirira kwiga igihe mu mashuri abanza ubwo bwitabire muri iki gihe ukaba ugeze kuri 97%. Turashishikariza by'umwihariko abana b'abanyarwanda kwitabira amashuri y'imyuga n'ikoranabuhanga amashuri agamije kubategurira kuzihangira imirimo bamaze gukura
no kwihutisha iterambere ry'igihugu cyacu. Bana muteraniye hano mu nteko ishinga amategeko y'u Rwanda, nimwe mizero y'ejo hazaza. Nimwe muzaba abayobozi, nimwe muzaba abakozi beza b'ibihugu byanyu. Kugira ngo rero ibi bizashoboke, murasabwa hakiri kare guhora murangwa indangagaciro ziranga abenegihugu beza.